Karasira emable Hataji sitangiri rocha usihere sobusa Tawe uzagu kungura Amin amin aleluya Shitani shitani we Shitani shitani we Tawe uzagu kungura Kijesi nama kandore chirura Pindi, ushitura benshi, utangira shuguri, utangiye ubukinduzi. Tumenye uriwe, wibagirwa bagufashije, utubiba mu munyangire. Shitani, shitani we, shitani, shitani we, nawe, uzagukumbura. mukomere cyane inshuti za mako ni inshuti ya nyuma ko nje muri cya kiganiro uko bitekerezo bya mako bitekerezo bya mako uko mbitekereza uko mbibona ntabwo ahangaha nishobora kuvuga ngo mako ibyo yavuze ni umwere ariko mako ibyo atekereza n'ibyo abona nibyo ashyira ku mugaragaro niyo mpamvu rero bamwe bagomba kujya banyihanganira abandi kandi nabwo bagatekereza neza cyangwa se bagakoresha inyurabwenge zabo kugira ngo barebe ibyo mako yavuze ko byaba bifite ishingiro nawe ushobora kufite uko ubibona uko ubyumva ni byiza ko twajya duhana ibitekerezo ntangije rero uyu muziki wa Karasira Shetani nawe uzagukumbura uyu muziki indirimbo nakomeje kujya nyitekerezaho ndetse ntabwo ari kubeshya akisora ndi mu bantu ba mbere bayumvise bwa mbere ariko hari ibintu byinshi cyane nta kintu Karasira asize muri iyi ndirimbo nta na kimwe wigize intama kandi uri ikirura ni FPL yigize intama ari ikirura ese koko FPL ni intama ni ikirura niki ibyo ijana ku ijana ni ikirura Igipindi ni nko kuvuga ngo kumvisha kwemeza abantu mu kintu kitariwe kikirere cy'umwuka ukabumvisha ko ibyo bintu ari byo ukababeshya mbese kipindi ni ikiganiro kuganiriza abantu ukabemeza ni ikiganiro muri make kabaganiriza ukabuza ubwonko ukabemeza
ibi nibyo FPL yazanye ntabwo twibwa tubishidikanyaho kukwemeza umuntu akakubwira ibintu akakujya mu matwi mpaka agashirwa ruko wemeye ibyo akubwira ikindi mu nyangire kwanganisha abantu bari bari kumwe intwari ikomeye cyane FPL kwanganisha abari bari kumwe abavugaga rumwe kubera cya gipindi mukangana bikarangira mwanganye mu nyangire akandoye n'uyu munsi karavuze ubuha mu magereza agafuni kuva yakwinjira n'uyu munsi karahari igitugu bitagenze uko ntibishoboka igitugu ubwoba abanyarwanda bose bafite ubwoba bose 99.99% n'ibyondo bose bafite ubwoba gucecekesha mwabibonye uburyo bari kwinjira mu bihugu bafungura amacano adafite intangiriro n'iherezo adafite banyirayo cyane zifite amazina ntazi ucecekesha ceceka gakondo barayinyaze angeze kuri gakondo hari abantu benshi cyane batazi intambara FPL ku Rwanda sina FPL gusa ku isi yose intambara yari ni umutungo kugira ngo ibyo bintu bigerweho ni ugomba kuryanisha abantu amoko bagasubiranamo n'abahutu n'abatutsi mukajya muri ibyo mukarwana ubundi ubwinshi bwanyu bukagabanuka mwarangiza mugasigara mu manza wa wundi ushaka gutwara gakondo yanyu kabiciramo hagati abo yica kabica abafunga kabafunga abashyira utwondo ku maso ibipfuko ku maso ngo namwe arabarengeye mukajya mukaza kwibuka mu nyuma nkuko byacu tugendeke gakondo isi cyane cyane abazungu ibihugu umuntu abiteye imbere ikibazo kibihangayikishije ntabwo ari amoko si ubuzungu si ibiki umutungo ikindi imisoro wahanitse imisoro irahanitse ibyo ntabwo ari ibanga gusenyera abantu wa mutungo ya gakondo ibyo byose bijyanye n'umutungo gusa gusenyera abantu urabangaza ryatera bwoba ryacecekeshwa cya gitugu kabasenyera gufunga nta rukiko ntaki funga mushenzi utuzi uburozi buravuze ubuhuru ugomba kujya wasamira ibyo ubonye byose kubera ko umuntu aje aseka aje aseka nitwicira batanu muri Amerika ubwo wowe uzabikore kwibanga nitwicira batanu icumi menya ko ibihumbi bingahe ibihumbi magana ngahe wabibonye jya mu kiliziya ubwiriza useke uhanike jya mu musigiti ho tubona amawayiza byose ubishyiraho igikuru ni uko udukuriyemo bariya b'ingenzi dushaka ubushomeri iyo umuntu ashomye arayoboka akagukenesha ubundi ugatangira gupfukama pfukamira uwaguhekuye murangame rero iyi ndirimbo nagiraga ngo mbanze ndebe ni ibiki Karasira avuze muri iyi ndirimbo si ubwa mbere nayo mbibonye ariko nanze kubyihererana ikintu ushaka kuvuga rero uyu munsi ni iki tugomba kurwanya FPL bariya bose ni inzirakarengane za FPL ukurikije iyi ndirimbo ya Karasira ibintu byose muri kubona ni inzirakarengane za FPL hari igihe twigira gutyo ugasanga twatatse umuntu tumugiyeho uriya ari inzira karengane urugero FPL mu migambi yayo muzika ikintu cya mbere yazanye ni gucanishamo abantu kandi iyo itabacanishije ikagira amahirwe ikababona ikabashyira hamwe mukaryana isigara idushyizemo urwikekwe mu nyangire urugero Rusesa abagina na Sankara Rusesa abagina na Sankara
abantu bari basangiye urugamba kubera ko batagombaga kubaryanisha bari hamwe ngo bikunde byabaye ngombwa ko bakora ibyaha byo kubashimuta kakanya umwe ashinja undi ariko basubiye inyuma ubahaye uburenganzira ngo bicare hamwe mwavuga muti koko aba bantu twaribeshye ntaganda na mwizerwa barafunzwe bose baziriki ko bari muri revolution bashaka ibintu bihinduka nubwo badashobora kugera ngo batukane ariko ntabwo bihagaze nk'uko byari bimeze cyo simbitindo nigeze kubivugaho tufata urugero rwa hafi icyuma abakozi ba cyuma umuzamu we inshuti ye Davide umushoferi we Jean de Dieu yewe byageze no kuri Ingabire aba bantu bose ngeze kuri dosiye ya cyuma abantu bose mwibuke neza ko nta n'umwe FPR yigeze igirira neza urugero cyuma muzi inshuro bamufunze muzi uburyo bamwibutseho aba bakozi be bamunambye bamugumaho ariko kubera ko aka kanya bari guhungetwa bari kubatera ubwoba ari kugira ngo bari gusubiranamo umwe aravuga ati reka da cyuma bayeho nabi ibyo ni ibintu bizwi bayeho nabi afashwe nabi akore wicwa rubozo abandi bati reka da ati cyuma abayeho neza ati cyuma bimeze ukuta ahuguriye no muteka mutwe twibuke neza ko mbere yuko cyuma afungwa abo bantu bavugaga rumwe kubera ko cyuma ari we wari urumuri rwabo agiye muri gereza barabaryamishije David wari inshuti ye wari nzamurambaho akomeje kumwirukaho FPR ibonye ko David ashobora kuba ari kumukurikirana akaba yatuma n'abandi bakurikira icyo cyerekezo haje n'ikindi ati David ni igisambo David ni iki David ari gushaka kundiraho David ari gushaka kugira ibinebe nebe babandi nabo batirekaga ati David sinzi rwose ibyo avuga ariko winjiye mu muze w'ikibazo utagiye guhangana n'abantu utagiye kujya kure nuko ibigaragara nta mucamanza nta mwavoka nta uburana nta ushinja bose bari munsi y'igitugu cya FPR nta ufata imyanzuro aba bantu rero ko ari bangahe mvuze bose turi kujya gushakamo umunyacyaha twebwe turi gushakamo umubi ninde kandi umubi turamuzi na FPR cyuma atarafungwa nta kibazo yigeze agirana n'aba bantu umugambi wa FPR ni ugushaka ushinjwa biriya bintu ngo twibagirwe akarengane abaturage bakorerwa ngaho ikibazo kiri ese Ingabire Victoire ese bariya bose ni imfungwa umuntu uri kwikamba umuntu uri mu munyururu nta burenganzira afite bwo kuvuga ko umurenganya ari mubi muragira ngo Ingabire Victoire avuge ibiki ko mu mbohe za mbere ziri muri kiriya gihugu ari we wa mbere ubuki muragira ngo azababwire ngo Kagame yarapfuye kugira ngo mwishime muragira ngo azababwire ngo ibaze niba David avuga ati jyewe yarantumye andima muri gereza mbese Ingabire niko atari afite amaguru n'imodoka yo kujya kuri gereza gusura umuntu ibyo yabwiwe ni ibyo ariko si uko ari igicucu suko ibyo bamubwira byose abye ariko hari ibyo agomba kuvuga aka kanya turajya tire kadati David tire kada Jean de Dieu kada Fabien kada Ingabire kada cyuma se wa cyuma tukajya kubacira imanza nk'abantu bari mu gihugu gifite ubwigenge n'ubwisanzure umuntu atangaza icyo atekereza tukajya muri ibyo kwanga turebe neza icyo FPR iri gukorera abanyarwanda ko umugambi wa FPR ni gucanishamo abantu kubateza umwiryane guteranya bavugaga rumwe
twe turi kwishakira ninde mu nyamafuti ndarabwiza ukuri ko bari abantu bose bari mu gihugu n'intwari kuruta abo mbona hano hanze abo mbona hano hanze bari abo mu gihugu n'intwari zikomeye cyane ntabwo twagombye kujya ducira abantu imanza abantu bari mu muriro bantu bari gushya abantu baragoye barahangayitse ahubwo tureme FPR twebwe turi kujya kureba muri ba bandi iri guteranya twabaga ngo ngo ni icyuma ngo ni ingabire ninde bariya bose twibuke ngo bari babayeho gute nicyo kintu tugomba kwibaza bariya bose rero ni abere ni inzirakarengane ahubwo tubazwe n'uko FPR iri kubagaraguza gato noneho reka turebe evode na twagira mungu ntibahoze hamwe umwe yakunze amafaranga birongera ntabwo FPR yabafashe ngo ibashyire ngo ni muryano ya ni uburyo bwo kubatandukanya no kubaryanisha yabigezeho benshi cyane ntimuvugana n'imiryango yanyu muraho muri hano muri hehe n'imiryango yanyu ntishobora kwibeshya ngo ibavugishe nanjye ndimo umubi muri twebwe ninde mwarangiza mukajya kwata ku muntu uri hariya munagira ntimugire icyo mukora reka da ariko akarimi uriya niwe mubi uyu niwe mwiza uriya ni mwiza cyakora icyo nemera cyo kimwe nuko tugomba gushyiramo ubwenge tugakora ibintu nk'aho turi gukora turi guhangana na leta idafite uburenganzira bwa muntu ibyo nabwo ngo GoFundMe zihagarare byo kugura abantu mu nkiko amafaranga y'abavoka ahagarare yaba gatoya gashabana nawe nta mahitamo afite nta burenganzira afite dore uko urukiko rutangira aramubwira ati iyi dosi tugahita duhereza uburenganzira n'ububasha gatera gashabana ko we afite ubunararibonye cyangwa ubudahangarwa ntabyo nta na kimwe ndababwiza ukuri ko nta na kimwe nawe bategereje amabwiriza iyo rero babonye ko ari ikibazo cya pressure bamushyira muri iyo dosiye kugira ngo yitwe igihangange abandi bamuyoboke nawe mujya mujyaho niwe mufite cash fate niwuzibura nawe urwaye ingabire vitoire yaruburanye uko kwa rwigara yaruburanye tukajya muri ibyo ariko ni uko burya bavuga ngo reka duhereze uyu nguyu bakarumuha natwe ngo gatera gashabana ngo no nta burenganzira afite uburenganzira ziriya manza zose yazisubiramo akabati zaciwe nabi byagenze ku byagenze nta dosiye y'ibijumba bamushyiramo nta dosiye yo gutobora inzu bamushyiramo bamushyira muri za dosiye za zindi FPR bishaka kwikiza abantu cyangwa se ishaka kwerekana ko nayo ifite umucamanza uzi umwavoka ufite ubunararibonye w'umuhanga abaserukire kuko azwi no hanze buriya n'imanza zo hanze kava turere rukomeye katuhereze uyu urwo bari buze gukuramo amafaranga tukwiruka tugateranya duteranije amamiliyoni n'amamiliyoni yo gukuramo runaka ubundi bikarangira ya mamiliyoni FPR yisubije gatera gashobana nawe akamuha ubuvungukire nuko bigenda nta kindi inkiko zariya ntizigenga nta nubwo ziteze kuzigenga FPR igihari tureke gushaka ibyaha ku bantu no gushaka nyirabayazana kandi tumufite na FPR ibyo ngo ni byo byatumye Imana ihereza igihano Eva ngo uzabyara urushye yanze kwemera icyaha cye n'inshingano ze yewe ninde kukubwiye kurya kwitunda Adamu we ati reka dati jyewe ati ndi umwere ati ni wa nzoka ati ni wa mugore ati wa mugore wampaye rwose ni wa mugore Imana yikubita kuri wa mugore we
Diri ya chile ya jiti kuma rabu jije. Jage nzibit. Nede kadati ni ya nzok. Mwere fuperu kwa kora. Tusigatuga. Ningani re. Nichuma. Nuri ya. Nuri ya. Nuri ya. Nigatega. Bari ya boss. Ninzira karengane za FPL. Bagushaka batindira rero nubwo natinze ndabona narondogoye reka ngarukirize ikiganiro cyanjye hanga hamba sigire akaririmbo ka Karasira Aimable shetani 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 ubundi na hejo mu kiganiro amashimwe gutumwa n'ibitekerezo byanyu murakoze mugire amahirwe mugire igitondo cyiza aho bwakewe mugire ijoro ryiza bari hameze nkanje hano mugire ubutwari bwo kwigobotora igitugu kandi mukanure mucane ku maso murere tuve mu manza ubundi dutekereze ibikwiriye byo gukorwa murakoze sigaho naka karirimbo yari umukunzi wanyu mako Karasira Aimable ataji sitangiriro cyabuziherezo gusa nawe bazagukumbura amen amen alleluya shitani shitani we nawe uzagukumbura wigeze ntama kandure kirura nawe uzagukumbura nawe uzagukumbura witwaje gipindi ushitura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi tumenye uriwe wibagirwa bagufashije utubiba mu munyangire shitani shitani we nawe uzagukumbura